de passeport ziro nere nizo turi bugendereho twese turaza guhagurukana. Murahaguruka ryari? Turahaguruka saa sita z'ijoro, duhagurukane na Turkish Airlines. Saa sita z'ijoro z'uyu munsi? Z'uyu munsi. Tuzo guhagurukana na Turkish Airlines kuko byabaye ngombwa ko baduhindura tike y'indege kuko twagomba kugenda na Ethiopian. Kubera ko habaye icyo kibazo gitunguranye byabaye ngombwa ko baduhindura tike y'indege tukaza guhaguruka saa sita z'ijoro. Biteganyijwe ko tuzahagera ubwo ni ku munsi w'ejo saa munani saa cyenda z'amanywa. Okay. Yivuze ngo twasigaye, umuntu yakwibaza ni wowe nani? Ni bande basigaye? Ni staff nini cyane. Urumva hari abantu batari tujya Tanzania twakoresheje passport zisanzwe. Urabizi ko Tanzania iyo ufite passport bahita baguteramo visa uvuye mu Rwanda bitagoranye cyane. Ibihugu by'Abarabu rero bifite ukuntu bafite principe zabo zinagoranye. Mu misiri ho wenda nuko mutabimenye barabikomeza cyane. Barabikomeza cyane kuko nta buyobozi bwa PL butagize ngo tubashe kuba twagurukana n'ikipe. Bavugaga ko bagomba kubanza gutanga passport service umunsi w'ejo, noneho twe bakaziduhereza uyu munsi. Ubwo sinzi impamvu yo kuba bazitanga mu buryo butandukanye. Muri benshi ni ukuvuga abanyamakuru bose bagomba kugenda cyangwa bose bagombaga kugenda? Urumva bo bakoresheje hari David Bayingana nabonye yahago yagiye, hari ukwibyendera umugenzi wacu, hari Mucyanta wa Radio DC yagiye, Rugaju Bigani na Mugaragu ndetse na FM bo bagiye. Urumva bo bakoresheje passport de service kuko bari basanzwe n'ubundi bagenda bari bafite passport de service. Nari naplayize rero ngo ntanze pasiporo yanjye. Ubwo stafiyari ndi kumwe n'aba batandukanye ariko b'abakunzi ba APR, ariko na Claire namubonye nawe arahari. Claire usanzwe ukora muri APR yasigaye. Yes, ari mu bagomba guhagurukana. Se ntabwo ari muri staff, ari muri numu ofisiyeri nawe yakoresheje pasiporo ordinaire ayapulayinga kuko ntabwo ari ugusiga. Urumva bo pasiporo zose bazitwariye rimwe, so imbasi disayidinga ko twayimenyeje turi ku kibuga cy'indege, disayidinga ko bagomba kubanza kohereza abafite pasiporo de serivisi iziri pasiporo ordinaire tukaza kuzikoresha umunsi tugenda, bakaziteza umunsi tukagenda. Ubwo gahunda niyo murahaguruka nijoro? Gahunda turahaguruka saa sita z'ijoro. Ku ruhande rwa delegasiyo ya APR yagiye ite, yagiye iyobowe nande, yajyanye abantu bangana iki? Abo nabashije kubona ku kibuga cy'indege Lieutenant Colonel Charles Karasia chairman wa APR namubonyeyo. Niwe wagiye iyoboye delegasiyo, niba hari ubwo birumvikana niwe. Ubwo niwe wagiye, Joshina yagiye, abatoza bose na timu. Mu bakinnyi ntabashije, sindabasha kubona urutonde, ariko mu bakinnyi ntabashije kubona Godwin Otipo, ntabwo ngeze mubonamo. Abantu bagiye wenda ariko nka mu bamasura mashya bari batagiye Tanzania mu mikino ya raundi ya mbere ya CAF Champions League, nabonyemo Kodwari nanyoye nabashije kubonamo mubari batagiye. Ba Baka barahari? Baka ntawe nabonye. Ntawe wabonye? Muzungu? Muzungu yagiye. Basanzwe basigarwa niba batajya muri Chidiebere? Chidiebere yagiye. Undi ni nde? Musanga watunguranye. Ndetse na wa mwana w'umuzamu Ivan namubonye mubagiye. Wa gatatu yari mubagiye. Ubwo mu bakinnyi basigaye ni wenda ni Godwin Odibo, ni Apam, ni Baka, Kategeya nawe yasigaye. Okay. Ya ubwo rero ibindi wenda uzabitubwira neza wagezeyo. Ngomba kwita mbapdetinga nimara kugerayo. Sawa turi kumwe. Ni Shimri Kar avuga ati ntabwo dufite uwo gusiga, tuzana kuba tugenda saa sita zuzuye.
abantu kutoza tese mufite iki kibazo uyu munsi ko hari chaîne byiri kuri imwe ariko yagiye yavuye umwe amaze kuvaho umwe yavuyeho sigaye ndi mwe ahubwo nakomanaga internet y'ukugenda ivaho ariko byamaze kuba bitungana rwose biri ku murongo n'ese ubundi ya mbere kuki mwayikuye Wewe kwa zarebyiri nyine kuki zabaye byiri se urumva hari yuri n'inzi ko ari ya papa pa ya tari ko bihanga ariko biraza kujya ku murongo neza biraza gutungana rwose ndabona ibintu bimeze neza urumva tubwiye rero ko cyane ko biteye baza ko kubise sasita z'umugo uzazamukanye nizi joro cyane cyane zinizama siko nibagiye kumubaza nizi joro cyane zamwe baguruka baraguruka bose ni kumanywa se kare Harya tubiye kare sasita z'ijoro cyane zamanywa zamukanye sasita z'ijoro z'ijoro eh nizo baguruka mu rwose berekeza ni delegation asigaye gusa abandi bo bageze ni ikipe ya APR rero igiye mu rugendo rutoroshye ariko rushoboka ku mahirwe make rukaba rukomeye rudashoboka kuri menshi ikipe ya Pyramids ikipe yigeze guhura na APR isa nkaho ndetse inayikanze cyane irayikaranga yitera ibitego bitandatu nubwo APR icyo gihe atari yo yuburebye abakinnyi nti bari ku rwego rumwe bubone bari ku rwego rwo hejuru ariko nanone ikipe yabatsinze si ikipe yoroshye ni ikipe nayo yongeyemo amaraso mashya iri yubaka ni ikipe muri no sezo yagaragaje ko ikomeye yatwaye igikombe cy'igihugu cya Misiri ariko kandi ni ikipe yabanje gutsinda ikipe ya GQ niyo muri ki yo muri Tanzania muri Zanzibar GQ United Zanzibar ntabwo ariko bumva Zanzibar champion amenye idakaze cyane gusa bayiteye bitandatu yiyende kwica cyane ikintu ubanza kandi muri Zanzibar niba ariho bakeneye simbizi cyangwa bajya gukira na bitatu kimwe mu Misiri harimo n'icyo bitsinze by the way barobanye baba mu Tanzania bari bo muri Zanzibar bari tsinze ariko umukino wa kimwe kimwe n'umukino si nkwa 0-0 byo 0-0 hari amahirwe utangaho ariko umukino kimwe nabona umukino uba ufite ibyo wakwemerera ijambo gato abantu bari kuri YouTube byabacanze hari link yari iriho ariko Magnifique yahinduye akoresha indi iri safe kugira ngo ni kese yaba ikibazo technique link itavaho nkuko byagenze ejo bundi so ni barebe neza turiho cyane turiho rwose turahari turaganje amaze kubigaruka kandi tugiye kwinjira mu miriro ndabona musa naho muta mudafite ndumva ko nyamukandagira urumva ni bigoranye gusa numvise ko bajyanye n'abatetsi bayo abantu bose bagiye kandi ari benshi cyane ibiribwa barabyijyana bizabatunga kuzageza kwa gatandatu cyane yego ni iminsi myinshi ubwo bati biye mafungura ntawayizera ubwo nibindi nibindi amwarabu nawe ntaba yoroshye ariko icyakora no kugusabota ku tuntu duto duto n'iki nkifata muri ibyo kuko se numva uburyo abantu bari kumwe uvuga ngo passport de service sinyisha abambwe niyo nshaka ngo ya ordinaire ngo undi n'imyandi byakagombye yari abantu bari kumwe hamwe wakabyoroheje kurushaho ariko urumva nta mpuhwe zirimo nta kuyorohereza kuko niyo ntiyaborohereje Pyramide nayo uribuka ko yashatse gukorera imyitozo ku kibuga kiri hafi na Stade Amahoro kimwe cy'imyitozo kimwe cy'imyitozo kiri hafi na Stade Amahoro barabyangira bayohereza regional cyane nakebo kabakagiwa mugarura bati matwereza kuri synthetique muzika tare tuzakiniraho namwe reka tubanage niba passport zimwe zibanze bamwe babanze babahindurire banze bacanganye kiri nange muzo mu gicira muza mu buryo bubagoye cyane ya tari kabisa ubwo nuko zari ko bizagenda ko nago ari umukino uzaba cyo umupira w'amaguru mu gihe cya none usigaye ari umupira w'amaguru ibintu byose byashoboka nta mufana wa PR mbwiye ngo agenda byizera ijana ku ijana n'ibitaba azatungurwe ahubwo ni yizere ko bashobora kuvamo ariko asige rumu yo y'ibya football kuko ari cyashoboka nta wamenya muri football yose bishoboka cyane ibya football kandi koko niko kuri nge yo njye gutanga urwo rugero kugira ngo abantu babyumve neza mbwira bamwe ba bettinga bahora baribwa akenshi ngira ngo inshuro nyinshi nizo baribwa kuko babizeye ko ikipe iri butsinde bagashiduka zinganije babizeye ko ibitego biri burumbuke muri mace bakabitegereza bakabibura bakaza kubona nka kimwe byakabije bikaba bibiri ni ibintu bibaho mu mupira w'amaguru muri realite zabyo umupira wa Afurika wo
nibindi bindi rwose ari giye bakino kagira ngo nise gitere bari mu kwitera match karangira eh cyane match kaza kuya cyera match nkizi zabaga zararangiye kuko nabasifuzi baragukosoraga ariko hari ikintu bumaze kubona haba kuri match turi bahane Kigali haba kuri match twagiye turungu buziri kubera handi tubona ariko hano muri Afrika hari ikintu cyagiye gikosokaho ku rwego rw'ubwo ruhanitse tukibona skandale zihoraho bamwe barira kafi bihorera abandi bavuga bati twabakosoye niyo habaye utuntu tubari utuntu duto cyane tuzamo technique nyinshi z'umusifuzi kugira ngo nabatiraburize ubu basigaye baguhana na hari n'ibihano bikabije kuko yagiye bakwirukana mu mupira Burundi babonye akantu kakamenyetso kajya kugufata kandi imisifuri yajemo amafaranga menshi nk'ababa bageze ku rwego rwo gusifuriza imace n'abantu bahora muri za misiyo buri kwezi cyane abafite amafaranga abona yafunga ukazi ukamuhera icyarimwe hari n'ubwo utashobora kwizera ko abigukorera ubu twamaze kugira mu gihe cy'uko ushobora gutanga n'amafaranga nizeye neza ko yatanga kuza kuba akayarya nagira icyo akora rwose yabikora kugira kasadivese ariko kuko yamuhaye birangira ayisifiye neza akakwihorera cyane kuko ntaho uri bumurege nawe njye kubireba ngo namuhaye amafaranga atanga amafaranga ati ntabwo yanyibiye muri make nawe nuko ukora mu nda ntabwo byashoboka ntibyakunda ubwo rero iyo rumu yo gushoboka ko banganira Jeanne Kigali yiragoye cyane ni ibintu nyine biragoye ariko harimo ako kantu ahoze mvugubwira nyine kuri betting niyo mpamvu abantu ejo bundi bafashe amafaranga yabo menshi bashyira kuri Liverpool iri mu rugo gutsinda Nottingham Forest ntibananganije ahubwo baratsinzwe Liverpool nta n'igitego yabonye muri uwo mukino kandi Liverpool mu bintu byose imibare yose afi yayo yose no muri betting abantu bayishyizeho ko ari kugira ngo buzuze imibare buzuze odd bavuga ngo tuduce na two tugira icyo tumara cyane ni atare kabisa ko ikipe afite umusozo wo kurira cyane uremereye Sadarikonovic n'ubukosoro tubaje kubintu byagira imisimburize tunduke ndabonye none hari hanze akwiye kwataka bane na match yo kwiyahura kuko kugeza akakanye Darikonovic ntabwo abafana bamwemeye mu minsi ya mbere ari muri Sekafa ukuntu bamwemeyemo ariko akomeza gutsimbarara kuri za Kanyarwanda azitsimbaraho cyane nyuma aza kugira icyo abona muri agera finale abantu bakavuga bati bya finale burya ni finale nta utayitsindweho kuviramo kuri penalty ajya gukina na Azamu tubona uko bigenze amfite aracyari umutoza uri mu rujijo ariko ushobora gukora ikintu kimwe agahaza agatanga na gasopo kuvuga ati mbahe gasopo umupira n'igihuzi n'igihutoza ariko ni mu gihe yabakosoye ibintu bijyanye n'utuntu dukeya n'utuntu duke ako se burasi ikibazo cyo kuba 90 rero ufite defense ishobora ku bihagaze neza cyane kuri yakwinjizwa igitego bigoranye ukagira mediane ikora ukafite umwataka nka si ubona ko ari ya mini yaraciyumva aracyafite ameze nk'inyamana z'imitavu arya gikoza ho inyamana z'imitavu ziba zifite ukuntu zidaranjemo cyane ukabona zikamye rwose ukabona nini yanaguruka bibaye ngombwa ariko bikanga wenda akabura amababa ariko si rero nawe ubona ciyumva aracyavuga turi kwa mashara n'amashaga ndacyaka kubona yakugonga hari igihe mba mbona akora na pressing zitari ngombwa rimwe rimwe zinamunaniza kandi zitari butange sare ariko ukabona uwo muntu ubona ugatinya kuba tuvuga umudefenseri afite bar sibyo iruhande rwe hari undi urimo umusaba ibumoso n'iburyo bose hari abantu bamusaba sibyo ukabona aje kuri umwe awuhaye undi hari pressing ziba zitari ngombwa zikunaniza hari igihe tubona zinaniza ariko akenshi uturere tuvuye hariya dutanga igitego kiryoshye kiyoroshye gutsinda ariko karamutse kabayo muri futu wize ngo kuvura ngo Virgil van Dijk ufite ngo sinirirwa njyayo ngo kuko ngana umuhanga ndabona waza kutatanga ushyire hari ariko biramunaniza hari ukuntu bikunaniza baracyagaragara ko agifite ingufu ibaze kubona mukura abantu agikomeye agifite imyaka ingahe 22 nine urumva rero bisaba ariko murebe ibyo ubona ashobora kuba yarabeshye imyaka yari mukuru se yaba yarabeshye yarabeshye nyine akavuga myinshi ubwo ni 24 ntayo afite ahubwo yawundi ni umusore umwegereye ubona 24 ntayo afite yaba ari mu bakinnyi bake bavugishije ukuri ariko wamyanijira we n'umwe cyangwa oya niyo murebe ubona akiri muto uyu mwanyanagera umusimbura n'umusaza urabona ko amadusi n'ubwanwa ntiburaza harimo avuga izina rye neza muri kariya ka videwo kuvuga ngo madusaye arivuga neza
urumva nti cyane ndimo mvuga ufite umuntu nk'uyu aha hagoye nabonye kuri Apele hagusigaye hagoye nuko hera hagati bakonstruise uburyo bw'igitego bwa nyabwo Breg Express ariko ibyo by'amazina ukabona umunya uno wa mutaramo kinyi muri Tunisia ukabona aba Dauda na Minba ramute barambabaje kutakomeza kumukinisha igihe yakinye aratwemeza barangije kabantu se bavuga ngo kuba Apele arishyuwe nago kwaraje muri aminota tarakenewe cyane iyo twarishye mu ndirampute abantu nyine bavuga kubera ko babonye bibaye niko bigenda ariko ramute twaramubonye muri Sekafa agaje twamubonyeza umupira mwinshi ahubwo bira bintu byo kutamukirisha shaho ko ari byo bishobora kumudindiza y'umusinyuzi nyuma abantu batabona ko agira azamura urwego naje gukina champion ubu niyo ngiye gukomerezaho kandi arahari yagombye kugaragariza kuko ntimpamya ntashidikanye ko mu kibuga uyu ramute nacyo gitumuntu tuvuga tuti nta kipa takinamo yano mu Rwanda niza handi impamvu ramute kuri ya match byamugoye tuzagira umwanya uhagije wo kuganira kuri Apele imbere ya match ariko gye nabonye impamvu buriya igihe hava mu Rwanda haza Swane je kubwanje kugira ngo Lampte akine byari gusaba ko ababomba ahubwo babarimo bafite abakaseri babiri imbere yabo Lampte hari yisanzuye uko muri bera kutagaruka icyo gihe baruzi mugezeho abashobora kuziha abataka ariko iyo umukinishije kuriya nimusaba travaze kuza kudefanda atariye bira bigoye cyane bigoye cyane igihe hari n'ikimwe nuko ikintu cya mbere nibaza ko Darko agomba kujyana mu mutwe we ni ukugerageza kurimita dega ikintu cyo cya mbere kuvuga ngo ese abantu barebye match ya Arsenal jo na Tottenham bagiye hanze babura elemo byiri zikomeye ariko Arteta yakoze ikintu gikomeye Arteta yakoze block sibyo bavuga ikintu cya mbere ndi bukore nuko Tottenham itari mu ntsinde gitego cyane njaka nyira hehe kuko ndabizi neza ko isaha yose nshobora kuyibonamo igitego icyo rero ndwara nacyo nuko itari mu ntsinde gitego ngenda banza nirinde yes mbakorera high pressing ariko n'inkora na block arabikora biramuhira icyo rero asabwa Darko ni uguhagarara neza mu kibuga agafunga my space kuko ubushize umutoza witwa Froger yagiye kwa piramide mu byukuri aragenda aratandaraza pe arangara mu rugo arangara my space wabonaga abakinnyi ba piramide buri wese afite kunyura sibyo biborohera gutsinda ibitego byinshi mu gihe gitoya cyane ni ukuvuga iki hariya ni tactique urahagarara ute urafunga uta my space abawinga bawe barakora bate sibyo niba mudefanze mudefande nka ekipe niba mwohereje dutera shuma mudukore nka ekipe cyane niko ushobora gukira n'abarabu ukaba wakora amateka ukabagwira ukagwa ku gitego bikaba kimwe sibyo kuko twibuke ko niba 0-0 izaba tashya atari Apele kizabikoze kugita rwanze muri Afrika kiracyaba cyane cyane gitego cyayo cyo hana agora we yihanira cyaba cyane urumva rero birasaba ko tactically akina n'ubwenge bwinshi Darko akirinda gutsindwa kuko natsindwa zabasabwa bibiri cyane ko nayo buze ko hanze barango n'umuntu ukunda kudefanda cyane ariko ntago agiye ku kugarira kuko nta kintu gifana nabo bizatuma gumamo nikunda ni kuvuga ngo agiye gushaka insinzi kuko nanganya uretse kuvuga ngo 0-0 uretse kuvuga ngo ntiyatsinzwe ariko ntago azakomeza kandi intego ni ugukomeza so igihe cyo mbona ni ukugenda akajya akoresha ama counter attack agakora ama block ariko akora n'ama counter attack aho biri ngombwa ku buryo ashobora kugera cyakagwa ku gitego yabatanga igitego byagora cyane piramide kubona ibitego bibiri mu gihe umupira ugeze ubu ngubu wahagaze neza abawinga bawe badefanda neza aba mediateri bahagaze neza buri kipe yose wakenewe yari 90 igashira rwose umupira ni kumeze so ayigwiriye igitego gutsinda bibiri byawe bigoye ariko nagenda nawe akarangaza agatandaraza azabona umwarabu mita rwose bitandatu wabirya ucunze nabi so
tuzabigarukaho cyangwa kabisa mu minsi imbere gusa bya foto haba mudukoryo twinshi n'igihe ugira gutyo kwa n'umuntu hari red card bitari ngombwa kokan hari utuntu twinshi dutuma ikipe yatsinda indi cyane bitari byitezwe natse umuntu agomba kutwizereramo ibintu byose biba muri foto usiga percentage ntwo yuko ari byo byabo ntawamenye ya cyane cyangwa ikipe kanaramuka nabi nayo igahusha igakubita amapotika girite ugasanga we n'umunsi wawe mateka futubo ntago tumutse buri gihe nitora tubona ikipe ikoze ibintu bitari byitezwe ukabona nka Leverkusen iraje twa champion idatsinzwe ari ikipe abantu bari barahebye baribagiwe cyane ikazi kazi cyane rwose ikazi cyane za Bayern ziraho zaraguza abantu bose bashoboka kajya kundi ko ikipe nka Girona iraje ipakura izindi kinye champions league izindi zarasigaye ku rugo cyane Gona kwa nini kuchipa pele na kuzara mese mbele kwa bizaara mese. Kwa hivyo kuchipa, mzashu wa kujira marakana, tuza hera hachiri karetuki fatira kuifunguro, tumezeneza du sanjira, hazawari kuwa gata andatu, numusu wari mniza, duhere kareturebe championa ziburai, ntebele hugo kwa gata ratu bizaari mezebite. Kwa gata natu? Kwa gata kako, chujia bizaari ichiroli chita sanzwe, ntebele kumizaari meze, cyane ubwo tuzakomereza kuri match ubwo ya muri marakana ya Rayon bari mikino ubwo apereza kina saa 2 harya niko match ya saa 2 saa 2 bari mikino yose wa gatatu za Chelsea na West Ham saa 7 kuvuga gasoje Chelsea na West Ham ubwo nizatubanza tugeze mu kibuga tube tukareba ko ka match cyane hano mu Rwanda sinzi wa saa 9 zaba hari match muri championa saa 12 Man United na Paris uruze kuturebera championi zabihari saa 12 habe Man United na Paris iba bwo ngire n'igice n'igice ifungurira nyine APR na Pyramide Sambi iyi rero cyane iyi kuri muri risk yo ku ariko nayo twayireba tuzayireba saa 12 n'igice cyane masana ajya switching tujye kuri match ya APR na Pyramide oya hazaba hari na Rayon na Gasogi cyane wa gatandatu saa 1 si samoya siko mavuzera Gasogi na Rayon Sports ni ku saa 1 ubwo nayo tube tuyireba APR nayo niza tuzirebane cyane ubwo bareba zabahari bareba bareyo na Gasogi abaperi bari kureba Gasogi match ya peri zatangira Rayon Sports na Gasogi bagiye muri mita ya kabiri eh ariko umva bizaraho zaba ziri ku kintu bicyarimwe bose tumeze neza tuze gusoza tureba Real Madrid ubwo hazaba ari inyuma iyo ya match ya peri irangiye tuzari igice cya kabiri cya Real Madrid Agatanda tuko numva uryo shye peri ni sambiri sambiri ku isaha y'Kigali sambiri zina nuga peza bibi kina piramide cyane kabisa sije ngibyo cyakirikare abajya bayoboza bahayobewe mujye mwibukana imere ya marakana 0782 62 73 gakora commande ukabureserve ukaba vuga ati ndamushakira ndonza kuba nicaye meze neza cyangwa se ukaba uvuga ati mpasanga ifunguro rimeze neza gese nshaka kutinda mu makoni nze njya ndeba match cyane yo ni marakana ya gikondo hepfo ya merezi ya mbere tukanye no n'urusengero rwa Methodist cyane nyamukandagira mu kibuga kikarasa imitutu hamwe na Velvet bafite ama moto bahaba motari cyangwa bashaka kuba motari ukishyura 200 gusa andi uyishyura nka verisoma kuzageza uyimaze mi moto ni ibintu byoroshye rero niza moto zimeze nk'indege ziri charijabe zifite bateri basharija Velvet muyigane kuri 0783587 cyane 151 0783587 151 n'abagabo cyane tukaba kumwe kandi na Twyford abantu barayishimye cyane Twyford maze kuba ubukombe ibihagarariwe hano mu Rwanda na Martin Hardware Limited Twyford bakaba bafite ibintu hafi ya byose bikoreshwa mu bwubatsi birahore byubaka amakaro yo ku nkuta nayo hasi bitewe n'ahariho kandi haba no mu mbuga n'iza parking ari muri dushe mu byumba ahantu hose Twyford ku makaro muri aba mbere mukanikurikira uba uri hafi yanyu ariko nko ku mwanya w'ijana kubera ubukana bwanyu kabisa Martin Hardware Limited Twyford masoro mu nganda Twyford ishami ryayo kwa Rwahamano Kimironko Twyford kwa Gakire ku Gisozi cyane kabisa cyane kuri SK Sports Center ubwo abafana ba Rayon murabona ko ibihe bishaka amajezi y'indani cipe uyu mutwe bona ko birashya bishyira bishito hari cyangwa se namata ashobora kubyara amavuta nta wamenya mu gihe cyo ni hagati na hagati cyane
mugure jezi zishire cyane cyane zino za ma VIP cyabatangiye kuzigura rero eh atangiye kuzigura biteguye gasogi eh bana bameze neza gukosora gasogi eh narashaka gukosora gasogi uko abaperi aje bakora amakomande asigaye nkeya nkizi za Lacoste asigaye jezi zitagera ku ijana urumva ko ari nkeya cyane so abakunzi ba Rayon Sports waze wagore jezu ubuzima bugiye kugaruka siyo tugiyemo subundi cyane tugiye mu kitari ngo rero ba areyo mu booking izo jezu zino za VIP zo ntizizanahoramo zizagezo zinashire kandi zisanzwe wazibona ariko iza Maracoste byagora kuvuga ngo uzajya kuzishaka mu kwa 10 n'angaye mu kwa mbere ngo zibone kozi zishaka n'abantu benshi cyane abafara ba Peri registre baje kugira ngo Peri namwe mujye mu mwizera ko mupira nta kidashoboka SK Sport Center ziriyo igiye mutsinda bitatu bibiri erahiri harya na erahiri cyangwa niza mareka ryo bigeze gutsinda bitatu bibiri bayisanze mu misi ntago mwari muzi ko bishoboka igiye mugera mu marushanwa kimwe cy'akabe cy'a demi finale ntimwari muzi ko bishoboka nuko igiye mukurwa n'umuntu agora mahia nabwo mwari muzi ko bishoboka ntibyaba futu ni gatebe gatoki cyane ubwo rero mbona jewe bishoboka byose muri pourcentage nto ariko itari zero niyo mpamvu muri betting uzabone uzabona ntago pyramide bazaha gutsinda ngo bayihe ngo rimwe nibice bitango wenda ngo nibice zero ya ubwo rero nababwira iki mufata iyo nimero ya SK Sport Center mu booking ama jezi nibindi bikoresho by'imikino nibikombe n'imidali nabonye bihaba hari bikombe batanga bihabwe nk'amarushanwa ahantu cyangwa imidali ama training ama supplies 0783 kanicyo n'umunaje kujya muri group ya diaspora n'andikire access itararangira 0783 0983 group ya diaspora nabonye no kugenda ikura bajya kuri Instagram ya Axel joininga mujya kuri Instagram ya Axel cyangwa munyandikire mbahe nimero ze nkoraho Axel cyangwa arabashyira kuri groupe ni groupe ya diaspora shiraho ako gafoto magnifique hanyuma tubanze twumve interview mbere yo kwinjira muri iyi operation twumve ijambo Je suis un peu plus de temps. Umuganura nyine umuhango w'umuganura w'ubwami yari event manager mwene wabo wa Musana wa Nyamurasa ubumbogo hano bwahuro hano Kigali cyane ngo no operation byo bishito bantu mvise ko numugani baca iyo babonye ibintu bisa nibiri kuyoborwa biri kuberwa mu nzira nzima kuri nyirubu nyine kuri nyiruburyo ahubwo bababimukuye cyakurinye ne rangira bimugarutseho cyane kabisa ngo nokomeze kadu